none se yaba umuhanda washizemo ari kuzamuka n'imodo kizamutse kaburira firanga w'abantu bashi uyu ni Sabimana Jacques umushoferi utwaye imodoka yo mu bwoko bwa minibus uyu mushoferi aravuga ko kubera umuhanda wawe kibeho wangiritse usanga kuwutwaramo bagenzi bigorana rimwe na rimwe ukangiza n'imodoka bityo akaba yakorera mu gihombo ndabona ahangaha kugira ngo uzazamuke uzahangaha ari ukuzamuka ari umuhanda warapfuye nabi ntabwo urebye nta muhanda dufite ingaruka ni uko imodoka iza yikeka kuko nk'imodoka hari ibyuma bishobora kwangirika kubera imihanda n'amabuye ugenda uzicekagura mu mabuye kandi n'akarere kabagari kaba kabireba iyo witegereze kuko uyu muhanda usanga ugizwe n'ibinogo byinshi ku buryo wagira ngo ni igisoro dore ko kubera kwangirika k'uyu muhanda bituma kuva mu mujyi wa Huye ugera i Kibeho uhakoresha igihe kigera ku masaha abiri mu gihe nyamara urugendo rutagakwiye kurenza isaha imwe ibi nabyo bituma bamwe mu baturiye uyu muhanda bavuga ko kubera kwangirika kwabo hari ibyo bahomba birimo gutinda mu ngendo cyangwa bagategereza imodoka igihe kirenze isaha bityo imirimo yayo ikatindira ibintu baheraho bibaza niba leta ari ikwiye kwita kuri uyu muhanda cyangwa ari abaturage cyane ko bari bemerewe kuzashyirwamo kaburimbo igana mu rugo mutagatifu wa Kibeho nk'umujyi w'ubukerarugendo kuva mu mwaka wa 2012 buri kanya nkangu zijyamo zitanavamo ukaba ugiye kubamo imikuku nanone bigasubira inyuma icyo kintu rero nifuzaga harimo imikuku urabona umuhanda urimo kugenda wononeka ruzongera usubire kuri ne gutwahozemo twongere dusubire rwose inyuma cyane kandi byari bimaze batumaze gutera imbere rwose nataza rwose kufunga niba ari leta zashyiramo abakuriye abaturage bazabikora hakwiriye ikintu cy'ingamba z'umuhanda wacu natwe turengera gato umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Habitegeko François kuri iki kibazo cy'uyu muhanda wa Huye Kibeho Ngoma avuga ko ugomba gutangirana n'uyu mwaka wa 2017 ukorwa ukazajyana no kubaka ibitaro by'icyitegererezo mu rwego rwo gufasha umujyi wa Kibeho gukomeza gukura ndetse no kugira ngo abagana uyu mujyi w'ubukerarugendo babashe no kubona serivisi z'ubuvuzi bitabagoye umuhanda ukaba uri mu nzira mu by'ukuri aho ibintu bigeze umuhanda ugiye gukorwa rwose mu gihe cya vuba ni ukuvuga ngo bitarenze mwaka wa 2017 umuhanda Huye Kibeho Ngoma uraba watangiye hari n'ishami rizava hano ku karere ryambuka ku munini ku bitaro bya munini nabyo bigiye kubakwa uyu mwaka ibyo nabyo biri mu bizadufasha umuhanda ugiye kubakwa amahoteli yiyongera muri Kibeho kuko abaza bahagana ni benshi kandi noneho bazarushaho kuhagana igihe umuhanda uzaba wakozwe umuhanda Huye Kibeho Ngoma ni umuhanda busanzwe ukoreshwa n'abaturage batuye aka karere ka Nyaruguru mu mihanda yabo n'utundi turere tubakikije usibye kandi n'abaturage uyu muhanda ukaba ukoreshwa n'abantu bakunze kujya gusura Kibeho nk'umujyi w'ubukerarugendo kandi mutagatifu ku bakristu gatolika ibintu bisaba ko ubuyobozi bwakabaye bwita ku kibazo cy'uyu muhanda kugira ngo birushe korohereza abagana Kibeho cyane ko byongera ubukungu bw'aka karere bikanorohereza abacuruzi bo muri uyu mujyi wa Kibeho kubona abakiriya Aimable Uwizeyimana radio guka mu karere ka Nyaruguru.